Nyiricyubahiro Musenyeri Filipo Rukamba umwepiskopi wa Diyoseze ya Butare turabashuhuje tubaye ikaze mu kiganiro kuri Pacis TV. Yego kuri no tariki ya 27 Ukwakira 2023 kizagaturika mu Rwanda yizije imyaka 77 u Rwanda rutuwe Kristo umwami w'amahanga yose ndagira ngo mugire icyo mutubwira iyi tariki ivuze iki icyo gikorwa kivuze iki muri kizagaturika mu Rwanda yakoze icyambere ni gihe cyiza kuri twe kongera kureba amateka y'ubukristo mu gihugu cyacu umwami Mutara wa gatatu yakoze igikorwa cy'umuntu wemera Imana wemera Imana akemera Kristo akemera Bikira Mariya umugabekazi uko abivuga uko kwemera Imana kwe kwatumye noneho aha atura Kristo igihugu cye arakimutura nawe ubwe aritura agitatura abantu bose bo muri icyo gihugu abatura y'amana atura abagabo atura abagore atura abayobozi bose abasabira kugira imiryango myiza imigenzo myiza y'urukundo kungo kubana neza ku bayobozi bose ku binyangamugayo no gukora ibintu byose bese mu butabera kuko babikorera Imana kuko babikorera Yesu Kristo ni isengesho rero ryiza yavuze kiriya gihe gatuye iki gihugu Imana siwe wa mbere mu isi wari ukoze icyo ngicyo byanabaye no mu bindi bihugu mu Bufaransa n'ahandi ariko kuri we nk'umwami w'umukristu nk'umwami wemeraga agaciro k'ubukristu wumvaga yarabuhawe n'Imana kugira ngo ayiyoborere abanyarwanda wumvaga imiryango imigenzo myiza ya gikristu ariyo yari ikwiye kugenga abantu bose yatuye iki gihugu Imana agitura Yesu Kristu umwami w'abami. Murakoze cyane Nyiricyubahiro Musenyeri. Ubundi biriya bikorwa gute? Bivuze iki bigenda gute kugira ngo umutegetsi w'igihugu runaka agiture Kristu umwami w'amahanga yose cyangwa se agiture umutima bikira Mariya utarasamanywe icyaha cyangwa se n'izindi devosiyo yemera bigenda gute biriya bituruka kuki nk'uko nabivugaga bituruka mbere na mbere ku kwemera k'uwo muntu noneho akabinyuza nk'uko Mutara wa gatatu Rudahigwa yabinyujije muri kiliziya akabinyuza muri iyo kiliziya mwabonye ko ari n'isengesho yavuze yego ryiza cyane imbere y'abantu bose iryo sengesho nyine ryaturaga Imana iki gihugu yitura we n'abagituye bose ni ukuvuga rero yuko niwe wireba akumva mu kwemera kwe yemera iyo Mana yemera ibyo bibiliya itubwira yemera icyo Imana ibwira buri wese noneho mu mwanya w'abakristu mu mwanya w'abantu bose bari mu gihugu cye bashobora kuba batarimo n'abakristu agatura y'amana icyo gihugu n'abakitura iyo mana kuba hatarimo abakristu ntacyo bitwaye kubera ko icyangombwa ni iyo migenzo naho ngaho agana twese tuzi yuko tugana ku mana ko Imana itwigisha imigenzo myiza yo kubana mu rukundo yo kubana tumungu imigenzo myiza yo kubaha abandi iyo dufite ubuyobozi we rero atura igihugu akurikije uko kwemera kandi kuko abazi yuko nyine Imana ariyo mugenga wa byose
ari nayo mubyeyi wacu twese. Nicyo musenyeri atura urwanda Kristo umwami w'amahanga yose mutara wa gatatu rudahigwa hari hashize imyaka isaga 46 ubu Kristo bugeze mu Rwanda. Ubu turi kujya mu mwaka w'125 ubu Kristo bugeze mu Rwanda hashize imyaka myinshi. Umusanga ari izihe mbuto zeze nyuma y'icyo gikorwa umwami Mutara wa gatatu rudahigwa yakoze? Urakoze, hari imbuto nyinshi zeze kuri icyo gikorwa. Imbuto nyinshi zajyanye no guhinduka kw'Abanyarwanda. Abanyarwanda bakemera ubukristu, Abanyarwanda bakabaho bagerageza gukurikiza za yanzira Yesu Kristu yatweretse. Ni ikintu gikomeye kuko abantu mu gihe cye bakurikiraga n'izindi nzira. We rero nk'umwami arabereka ati iyi nzira ni inzira nziza kandi twese twari dukwiye kunyura. Niko gutura rero si we wenyine wituye, atura n'abantu bose bari mu gihugu cye. Atura n'ingo zose ziri mu gihugu cye, atura abayobozi bose bari mu gihugu cye. Uko yari ayobewe yuko ari abantu batari abakristu, ariko nuko yari azi neza yuko kwitura umwami w'abami ari ugushyira igihugu cyawe n'imbaraga z'umutima zikomeye kandi zizagenga icyo gihugu kuri we no ku bagituye. Ubu se ko turi kugana muri yubile y'imyaka 125 abantu bakibaza batese icyo gikorwa kiriziya gaturika yakongera gusaba bikaba, cyane cyane ko mu isengesho umwami yavuze icyo gihe yasabiye ingo n'ubu tubona ibibazo mu ngo, yasabiye umutima mwiza abategetsi n'ubundi iryo sengesho n'ubu rirakomeje. Kiriziya gaturika yatera intambwe mu guhimbaza yubile imyaka 125 iryo sengesho icyo gikorwa kikongera kikaba byashoboka, ariko n'ubundi duhora dutunatura diyosezi zacu, dutura iki gihugu cy'u Rwanda, tugitura Imana mu misa tuvuga. Ariko noneho hashobora no kuba n'igikorwa cyihariye cyo gutura u Rwanda kigakorwa n'umuntu ujya karinari yabikora, abepiskopi bashobora kubikora muri diyosezi zabo. Ni ikintu cyiza, ariko dufite noneho uburyo bwinshi bwo gutura Imana iki gihugu cyacu, kuko hari amasakramenti dutanga, hari inyigisho dutanga, hari ugufasha abantu kuzamuka bava mu bibi babonye. Tuziko hagati aho ngaho habaye na jenoside yakorewe abatutsi cyangwa ibindi bibi byose byatumye urukundo rubura mu bantu, byatumye noneho n'ibindi bibi byatumye ingo zigenda zisenyuka, bituma urubyiruko rwacu rukura nabi bamwe muri bo. Tuzi yuko ibyo byose biriho, birashoboka rero yuko dutura u Rwanda. Ubwo ni ukubibwira ni ukubibaza abepiskopi, nubwo n'ubundi dusanzwe tubikora, ariko hashobora kuba igikorwa cyihariye cyo gutura Imana u Rwanda. Tugana ku musozo, imyaka rero 77 irashize, niki mwabwira abakiri batoya mubakundisha uwo mugenzo mwiza ndetse no kugomeza gutura u Rwanda mu mitima, nkuko yavuze uti n'umuntu yabikora batura u Rwanda Kristo umwami, ariko cyane cyane abakiri batoya kuko imyaka 77 ishize ni myinshi. Urakoze, ikintu nababwira nuko twese nkuko tubizi mu Kinyarwanda, kami k'umuntu ari umutima we. Umutima wawe rero iyo uhaye Imana bituma ubuzima bwawe buba bwiza. Ntabwo ukurikira ibihita byose. Uzi yuko Imana ariyo nzira, ariyo Yesu Kristo yari tubwiye ati nijye nzira nijye kuri nijye bugingo. Uzi yuko ufite ubwo bugingo bw'iteka Imana iduha, kandi unabaho neza muri ubu buzima turimo. Ikintu rero cy'ikibazo nkeka urubyiruko ubu ngubu rufite ku buryo bukomeye,
nuko hari benshi bahuzagurika badakurikira iyo nzira batemera gukurikira inzira y'Imana wenda uko bumva bigenga wenda uko bumva ibivuga bivugwa handi uko umuntu ashobora kuba uko abonye ariko na mafuti inzira nyayo ni inzira y'Imana yo ikujyana ukubana neza n'Imana kandi ikakujyana ukubana neza n'abantu no gukunda igihugu cyawe ukitangira ugira icyo gikorera ni inzira nziza rero umuntu yabwira abato bose bagombye kunyura kugira ngo bagire ubuzima bwiza. Murakoze cyane nyiricyo musenyeri, turabashimiye kuri ubwo butumwa mugeneye abakurikiye Patrice TV kuri uyu munsi kizagaturika mu Rwanda yizize imyaka 77 umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa Charles Rompier atuye u Rwanda, Kristo umwami w'amahanga yose. Murakoze namwe, mwirirwe neza. Yego yego.